Ndagushuhuje kandi nguhaye n'ikaze. Iyi ni Ubuzima TV show, channel ikugezaho ibiganiro bitandukanye. Abantu benshi bamaze kumenyera ko tubagezaho ibiganiro bigaruka ku buzima n'indwara zitandukanye. Nibyo rero uyu munsi ndafata aka kanya nshimira abantu mwese mwamaze gukanda subscribe. Mwakoze subscribe nibyo mwinjira mu muryango mugari cyangwa se famiye ngari y'abantu bakurikira ibiganiro by'ingenzi tuba twabateguriye. Turabashimira rero, ni iby'igiciro mwebwe mwese mwamaze gukanda subscribe. Niba uri mushya rero, reka mfate uyu mwanya nawe nkwibutse ko uramutse ubikoze ugakanda subscribe biguhesha amahirwe yo kuzakurikira ibiganiro by'ubutaha tugutegurira mu buryo bworoshye. Urareba mu kamenyetso gatukura kanditsemo subscribe, birashoboka ko wowe haba handitsemo sabone, nibyo gakandeho. Ubundi ukande ku kamenyetso k'inzogera ka all notification, maze ibiganiro tuzajya tugutegurira ubutaha bikugereho cyane vuba mu buryo bwihuse kandi neza. Uyu munsi rero twaguteguriye ikiganiro cyiza kandi giteye n'amatsiko cy'ibintu 7 ugomba kwirinda ukabyirinda rwose nyuma yo kurya. Ibi bintu ni ingenzi. Yemwe wowe udukurikiye, ndagusaba kugira ngo iki kiganiro ugikurikire kugeza kirangiye, kuko harimo byinshi nizera yuko biragufasha kandi cyane. Ibyo kurya bigira akamaro gakomeye mu buzima bwawe muri rusange, kuko nibyo bifasha umubiri gukomeza gukora no kugutunga. Ibyo ukora nyuma yo kurya bigira uruhare mu kwinjiza intungamubiri umubiri ukoresha. Niyo mpamvu ari ngombwa kumenya ibyo ugomba kwirinda nyuma yo kurya mu rwego rwo kwirinda ibyakubuza kugira ubuzima bwiza. Nk'Ubuzima TV show rero twaguteguriye ibi bikurikira ugomba kwirinda nyuma yo kurya. Ku mwanya wa mbere, irinde koga nyuma yo kurya. Iyo ukimara kurya, igogorwa rikenera imbaraga zihagije ndetse n'amaraso abatembera mu bice by'urwungano ngogozi. Iyo woze rero, cyane cyane amazi ashyushye, amaraso atembera mu bice by'inyuma ahagana ku ruhu mu rwego rwo kugabanya ubushyuhe, bityo igogorwa rikagenda nabi. Ugomba gutegereza rero byibuze iminota 30 nyuma yo kurya ukabona koga. Ibi bizagufasha cyane. Umwanya wa kabiri, irinde kunywa icyayi gishyushye. Icyayi kibonekamo ibinyabutabire byitwa tanine bishobora kubuza proteine wariye kwinjira mu mubiri. Iyo unyweye icyayi rero nyuma yo kurya, bishobora kubuza kandi umubiri kwinjiza ubutare cyangwa se fer, bityo ukaba wagira ikibazo cyo kugira ubutare buke mu maraso. Ibi bigahita byitwa anemi. Abenshi dukunze kubyita kugira amaraso make. Urumva ko ni ikibazo gikomeye nyamara wakwirinda. Ku mwanya wa gatatu, gukora siporo nyuma yo kurya si byiza. Byirinde. Umubiri ukenera umwanya uhagije nk'ibisanzwe wo gukora igogorwa ry'ibyo wariye mbere yo gukora imyitozo ngororamubiri, kabone naho byaba ari ukugenda. Iyo ukoze siporo ukimara kurya, igogorwa rigenda nabi, bikaba byatera gutumba inda, kugaruka kwa acide yo mu gifu, kuruka ndetse no kubuza umubiri kwinjiza intungamubiri. Ni ngombwa gutegereza byibuze amasaha make nyuma yo kurya ukabona gukora siporo. Ibi bizakugirira akamaro mu buzima. Tutaragera ku mwanya wa 4, reka mfate aka kanya gato nkwibutse ko
niba uri mushya, ibi biganiro byacu tugutegurira bizajya bikugeraho mu buryo bworoshye ari uko wakanze subscribe. Icyo gihe bikugeraho tukimara kubigutegurira bitakugoye. Fata aka kanya rero ukande subscribe, nibigushobokera ukore na share ku bandi bantu numara gukurikira iki kiganiro. Reka tugere ku mwanya wa 4. Mwanya wa 4 turahasanga kuryama ukimara kurya nabyo ntabwo ari byiza. Kuryama ukimara kurya bishobora gutera ibibazo bitandukanye mu gifu. Ibi muzabyumva abantu batandukanye babivuga. Nibyo rero ibikunze kugaragara ni ugutumba, kumva ibintu bivuga mu nda cyangwa se no gusinzira nabi. Ni byiza gutegereza byibuze amasaha 2 nyuma yo kurya ukabona kuryama. Kwirinda kunywa amazi akonje, aho ni ku mwanya wa 5. Amazi akonje abangamira bikomeye ndetse agacamo hagati igogorwa cyangwa se icagagurwa ry'ibyo uba wariye, bihinduka uduce duto dushobora kwinjira mu maraso arizo ntungamubiri kugira ngo bijye gutunga ingirangingo n'uturemangingo dutandukanye. Niba ufite inyota rero uragirwa inama mu gihe uri kurya kuba wanywa amazi y'akazuyazi aho kunywa amazi akonje kuko ariyo afasha igogorwa. Ku mwanya wa 6 turahasanga kunywa itabi. Ku bantu banywa itabi ukimara kurya ntabwo ari byiza na gato. Hari abantu bakunda itabi nyamara yamara kurya akumva ashatse kurenzaho itabi. Ibi ni amakosa akomeye kuko iyo unyweye itabi ukimara kurya, nikotine iboneka mu itabi nk'ibisanzwe ihura n'umwuka wa oxygene uba ukenewe ari mwinshi nyuma yo kurya, bikaba byakora uburozi bukomeye kurusha mu bihe bisanzwe, ari nabwo buvamo kanseri zitandukanye. Murumva ko rero ntabwo ari byiza na gato kunywa itabi nyuma yo kurya. Ku mwanya wa 7 turahasanga kurya imbuto ukimara kurya. Bimenyerewe mu mico itandukanye ko barya imbuto bakimara kurya, nyamara nubwo bikorwa na benshi ntibikuraho kuba ari ikosa. Imbuto zikenera anzime. Ibi ni ibinyabutabire byitabazwa mu igogorwa, anzime nyine. Imbuto rero zikenera anzime zazo zihariye. Iyo uziriye ukimara kurya bitera igifu kutabasha gukamura neza intungamubiri mu byo uba wariye. Ni byiza kurya imbuto igihe mu gifu nta kindi kintu kirimo, nibwo intungamubiri zinjira neza. Naho rero ubutaha ntuzongere kurya imbuto mu buryo butemewe kuko bizagukururira kuba n'ubundi ntacyo zikumarira kandi waziriye. Ibi biganiro twabateguriye by'uyu munsi byibanze cyangwa se byagarutse ku bintu 7 ugomba kwirinda nyuma yo kurya. Ni ahangaha tubisoreje. Turagushimira wowe wadukurikiye ugafata uyu mwanya ukadukurikira. Niba rero wanyuzwe n'iki kiganiro gisangiza abandi. Niba kandi uri mushya utarakora subscribe, turabikwibukije bikore kano kanya. Ubutaha bizagende neza ku biganiro tuzaba twagutegure. Turagushimiye rero, naho utaha.